Abantu uri kubona hano, jya inyuma. Ako si ubwo nta soni uraducaho twese aha ngaha? Urabona turi ibipoto biri hano. Urabona ukuntu yikweza? Yegora. Wagira ni agatuna. Ahubwo njye abantu bo muri kano kagari baranca. Ninde se wavuze ko twebwe? Ntabwo ubona ko twebwe twamaze umwanya duhagaze? Muceceke, muceceke mwese, naje inyuma nyine, ariko ibintu bikuzayo. Duceceke cyangwa jya inyuma nyine. Ntabwo Ari kwikinira, jya inyuma vuba. Seriously, ntabwo wumva Ikinyarwanda? Jya inyuma nk'abandi. Mureke, ubwo arashaka tumukuze ikofi. Ntese ibyo akubwira ntabwo ubyumva? Kandi uwo mugabo turamukubita. Oya, ari kwikinira shagiye. Jya inyuma. Guhita muri biriya byinyo ntabwo yakumva. Kura ndetse nkuwa mu birenge. Ngukozeho. Ongera unkoreho. Ngukozeho. Ongera ukubite. Ongera nanone ako kanya, bikore. Ngukozeho. Jesus! Jesus! We nawe ngo unyanyine nazasumbira igira ukumva ongera kuzana utwo tugambo, ndahita nkwereka jya unyaho wereza Urajya kushanukaho undi munsi wamucenga. Urukumva wanyu n'abakuru bawe turangana umunsi unyaho weretswe nta kintu cyabaye. Ntuzongera kuvuga. Oya, ntawe. Oya, reka reka. Ufite imyaka ingahe wowe? Ndekura, ndekura. 13. Ndekura ariko we, ah. Wowe ufite imyaka ingahe? Ah, nanjye. Hmm? Nanjye. Ufite imyaka ingahe nyine? 13. Wowe ufite ingahe? None muri kuza mumenyera njye niko turangana. Ibishyimbo byose babiguhe, babiguhe n'akawunga. Ibitoki byose, byose. Ko wari ufite umunwa munini. Hmm? Umuntu kuri inzobe yego. Ko wazanagaho umunwa turaziranye. Ni njye wanyu se? Ikintu kiko mugenda. Mbabarira. Bari kivuga. Oya. N'ibishyimbo babiguhe bya bindi. Byose, byose. Noneho n'umunyu baguhe, uhagarara imbere. Ariko urambabaje nk'izina ry'Imana, nubwo nihanganye ariko urambabaje. Ariko mama navuze, ni ukuvuga ngo twari turi mu nama, inama yemeje ko ibirayi, ibishyimbo, ibitoki, inyanya, amagi, ibintu byose ni ibyawe, ubitwara. Byose bijyane rwose pe. Uvuze ngo? Eh? Uvuze ngo iki? Yavuze ngo iki? Aguze ibintu iki? Ariko nawe mvuze ngo iki? Ayisha, Ayisha, muri sobanura ibyo uvuze. Eee, wibeshya, njye navuze wishyanuka, njye navuze iki? Njye nta kintu, niyo yishe. Si wowe wazanye icyo gitekerezo, si wowe ugira bose na bariya, nuko ntabwo ari njye nabivuze, ni wowe nyine. Ninde wabimubwiye? Ninde wabikubwiye? Ndakakwambura, ndakakwambura. Wibeshya, ntukambeshyere. Ayisha, kandi Ayisha. Singabo. Uzankora. Nibambwire, nibambwire. Uzankora. Singabo babaza. Uzankora. Nkuko Aisha naragowe, ngo Aisha mva. Nta kintu kimwe mvuga. Nta kintu nanjye navuze. Nshaka kubabaza, mvuye hariya mbabwiye ngo iki? Njye ntabwo nigeze mvuga, ariko n'uyu nguyu uzanye igitekerezo, mbabaze na bariya. Wibeshya, ntukambeshya ku manywa y'ihangu, ntukambeshyere. None se nanivuze ngo iki? Ntukambeshyere. None se ninjye wari ubivuze? Ni wowe wenyine, se wabimubwiye se? Mvuze ngo iki se? Nta nubwo uzi ibyo uvuze, ntabwo ari njye nuko. Kandi ari wowe wari ubivuze ahagaze hariya. Mbabaze ngaba. Wewe, ariko nawe urabona ibintu byo kunteranya. We Ndakakwambura, ndakatora ndu nukuri wewe, nyamabyeyi bivanye mu we n'izina ry'Imana bikuye mu we. Ikintu ni iki?